mwese rero uyu munsi ngiye kubereka uko wakoresha mega ziri kuyindi telefone ya mugenzi wawe cyangwa se uko wakoresha wifi ukoresheje telefone cyangwa se hotspot cyongereza dushaka ko iyi ngiyi ifite mega none ifite mega rero dushaka ngo tuzikoreshe ahanga nicyo nshaka noneho icyo ngicyo nicyo nshaka kubereka bwa mbere yari bwo mbere ugiye kubikora uraza kuri settings settings irahari ndetse no ma option irahari kandeho nibitinde turareba yo muri options uko nabwiye hose zirahari iyi settings turangiza ukandaho turamanuka hepfo ahanditse hotspot ngaha hotspot ruguru yo hari personal hotspot kandeho ngiza gukandaho muri mfite amazina yayo ya rusange na cya password kiba gikomeye kuko itarakoreshwa none twe dushaka tubanze dukora iyoroshye iyo tuzasobanukirwa noneho ndetse tuyikoresha ubu ngubu izina uro risiba ukandika mu ryawe ibyo ushaka ushaka ukandika mu wifi ushaka ukandika mu n'ikindi cyose no kandi naha cyangwa password yoroshye urabasha gukonekitinga n'iriya wenda reka dushyiremo uyu mubare 1 2 3 4 5 ese 2 3 4 5 wemeze ubwo turarangije ariko bise naho password idahindutse kugira ngo tubanze tuyihindure iriya imibare barayanze twandikemo se 7 ubyo nayo ni ngufi reka 7 tuzigire wenda byibura 4 ese ugenda wandikamo imibare myinshi iribuze kwemerwa ariko password uzajya wibuka ndagira ngo password ukoresheje murayibonye isetsi ndetse n'amarindwi na 7 wemeze ubwa hotspot turayibonye noneho witukanda kuri mega uzifungure unamanuke hepfo gato ukande kuri aka kantu kameze nk'umunara hotspot kandeho nako gafunguke ubwo iyi niyo ushaka gutanga mega ubwo ibyawe turabirangije no turajya kuri iyi dushaka gukoreraho bivuze ko ubwo nubwo wakuramo sim card muri iyi ngiyi mfite yanakora ukoresheje hotspot yiriye uraza ukande hano uzamuke meze kuri wifi ukandeho noneho izo ukandaho sindagireho gutyo rekereho inguke aho ngaho noneho tugiye kureba izirigaragaza wifi ziri aha ngaha ubwo zose ziragaragara tuze guhitamo ihuye na rya zina twanditse ubona hari kuza Infinix Smart 7 reka turebe rya zina n'iwacu niba ryahindutse ubwo turarindira baryo riza kuboneka n'ubundi kuko niyo turi buze gukoresha naberetse dufite uburyo bwo gufungura butandukanye ngiyo smart 7 ndetse na kwiga gukora telefone kuri wifi yacu twayise urakandaho wandikemo ya password iri aha ngaha muyibuke ni karindwi inshuro ine umuryango nako tuyishyizemo rangiza wemeze kuri connect murabireba connected wifi hejuru yabonetse ubu telefone noneho yakora kandi igakorera kuri iriya ikimenyetso gikomeye kuko nubwo nakuramo simukadi yakomeza gukora kugira ngo wenda mbibemeze maje gukuramo simukadi sigayemo harimo empty ariko ubu dushobora gukoresha imbuga dushaka nta kibazo reka nze mbereke uko nta kibazo rwose nareba ko YouTube iri gukora
neza cyane. Twayikuyemo ayirebye nayo iri gukora rwose. Rwa rubuga rwacu twigisha gukora telefone kwiga rero gukora telefone, urundi rwa rubuga n'ubundi rwigisha gukora telefone mu Kinyarwanda. Murakoze cyane rero, ni icyo nagiraga ngo mbereke, kandi mwibuke gukora subscribe, mumenyeshe n'abandi byicano kuko izajya itambukaho ibintu by'ingirakamaro nk'ibyo. Bye bye.